Umwana w'imyaka 16 yatewe inda afite imyaka 15, abyara afite imyaka 16. Uyu mwana yari ageze mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye, umwaka wa mbere secondaire. Bamuteye inda amaze kwiga, arangije kwiga igihembwe kimwe cya mbere, ubwo amashuri yahise ayahagarikira aho ngaho. Uyu mwana mu by'ukuri naganiriye nawe byinshi bitandukanye, ubuzima bwe bwose arabunsangiza. Ni umwana ubabaye kandi ubabaje cyane, afite uruhinja rw'amezi 3 n'ibyumweru bigera kuri 2 gutyo, ariko urabona ko ari umwana ubabaje cyane. Ibaze umwana ubyara undi mwana. Noneho si n'ibyo gusa, umwana we yavutse afite n'akandi kabazo, ngo hari utuntu tw'uduheri abana bajya barwara munsi y'ururimi, ku buryo uwo mwana iyo atavujwe hakiri kare bimuviramo kuba kutazavuga bibaho, akabaho atazigera avuga bibaho mu buzima bwe. Ubu nabwo arimo arashaka ubufasha bwo kugira ngo uwo mwana abashe kuba yakwitabwaho, avurwe ako kantu, azabashe kuba yavuga. Ni umwana rero, uyu mwana mubona abayeho mu buzima butamworoheye, ni ubuzima bugoye cyane bukomeye, iwabo ntibifashije, ntibishoboye, mbese iwabo navuga ko rukinga batanu. Ni ubuzima bubabaje cyane kandi bukomeye abayemo. Rero bavandimwe, uwashobora kuba yazamusura yamusura, uwamugeraho yamugeraho, uwamuvugisha yamuvugisha. Uze gukurikirana ikiganiro, uraza kumva nimero ye ya telefone ashobora kuba yabonekaho, umuhamagaye ntunamubone wanamwandikira message. Ushobora kumufasha mu buryo bwo kumuganiriza, akabasha kugarura icyizere cyo kubaho mu buzima bwe, akumva yuko nawe ari umuntu, ari ikiremwa nk'abandi bose kandi afite gukomeza ubuzima bufite gukomeza. Ushobora kumufasha mu kwita ku mwana we, kuko ubushobozi bwo kwita ku mwana we ntabwo, nta kintu afite cyo kuba yakwita cyo kuba cyatuma yita ku mwana we akagira ubuzima bwiza. Même na mama we nta kintu yifashishijeho na busa. Rero bavandimwe, icyo nakubwira cyo gikomeye, uyu mwana w'umukobwa mubona arababaje, ni umwana ukiri muto muto cyane, umwana w'imyaka 16 gusa. Bagabo, bahungu, mugire impuhwe, nimugirire impuhwe aba bana b'abakobwa murimo gukomeza kwicira avenir yabo. Mu by'ukuri ntabwo ibi bintu bikwiriye, ntabwo ibi bintu bikwiriye kubona umwana w'umukobwa w'imyaka ingana gutya atwara inda.